mwibukanye imana kandi mwirwanye nayo ndizera ko muri amahoro kandi uwiteka kibarinze uyu muvugana ni Pastor Alain Kamanzi umuvandimwe wanyu muri Kristo Yesu tugiye kubagezaho incamake summary ya gitabo cya Mika igitabo cya Mika rero gitangirana n'uburakari bw'Imana Imana irakariye n'igihe Abisiraheli bari bararakariye Imana aha niho Uwiteka yahagurukije umuhanuzi Mika uhereye nko ku gice cya mbere umurongo wa mbere havuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Mika umunyamoresheti ku ngoma za Yotamu na Ahazi na Hezekiya abami b'u Buyuda ry'ibyo yereswe by'i Samariya n'i Yerusalemu ngo nimwumve mwa moko yose mwe nawe wasiwe n'ibikurimo byose mutega amatwi umwami umwami Yehova abashinje umwami ari mu rusengero rwe rwera uvuga ngo urumva n'Uwiteka yabashinjaga ibyaha n'ibicumuro gukiranirwa gukabije kwari kuri bo kwatewe n'ibishushanyo usanga nko ku murongo wa karindwi mu gice cya mbere ngo ibishushanyo byaho bibajwe byose bizamenagurwa n'indamu mbi zaho zose zizatwikwa n'umuriro kandi ibigirwamana byaho byose nzabirimbura kuko yabirundanije ari ingororano za maraya kandi bizaba ari inyiturano y'ubusambanyi bene data urebye ubu buhanuzi bwa Mika n'ubuhanuzi bwo muri ibi bihe turimo dusohoramo bwari ubuhanuzi Mika yahanuye arimo ahanurira Isiraheli ariko tubijyanishije n'iby'iki gihe nibyo turimo tunyuramo Uwiteka ababajwe no kubona intama izitwa izari intama ze zimeze zibaye nk'izamugiye kure uvuga ngo Uwiteka yakomeje gucyaha Abisiraheli ku gice cya mbere cya kabiri ndetse n'icya gatatu ageze ku gice cya kane nibwo yatangiye gusa nk'aho atangira kubahishurira iby'imperuka ibyo ku minsi y'imperuka uhereye ku gice cya kane murongo wa mbere haravuga ngo ariko mu minsi y'imperuka umusozi wubatsweho urusengero rw'Uwiteka uzakomerezwa mu mpinga y'imisozi ushirwe hejuru usumbe iyindi n'amoko azawushikira kandi amahanga menshi azahaguruka avuge ati nimuze tuzamuke tujye ku musozi w'Uwiteka no ku rusengero rw'Imana ya Yakobo kandi izatuyobora inzira zayo tuzigenderemo kuko i Siyoni ariyo hazava amategeko n'i Yerusalemu hazava ijambo ry'Uwiteka urumva rero aha ni igihe amaze kubacyaha yabagiriye inama y'uko bagomba kuzamuka umusozi w'Uwiteka nk'uko Uwiteka arimo abidusaba muri iki gihe bakundwa b'Imana mu ni ibihe biruhije cyane umugenzi ni ibihe bikomeye cyane abantu dukwiriye kuzamuka umusozi w'Uwiteka ndavuga mu bihe byo gusenga mu bihe byo kwihererana n'Imana iyo tuvuze kuzamuka umusozi w'Uwiteka ni ya intimacy yawe n'Imana ni bwa bwiru bwawe n'Imana ni bya bihe wihererana nawe ubwawe n'Imana Imana ishimwe cyane aha ni ku gice cya kane yatangiye kubereka ko hamwe bozamuka umusozi yabagarukira urebye nko ku murongo wa cyenda mu gice cya kane aravuga ngo ariko none ni iki gituma uvuze induru mbese nta mwami ufite cyangwa se umujyanama wawe yapfuye bituma ibise bigufata nk'umugore uri kunda ni ukuvuga ngo aba arabwirwa ba bandi dusenga
tukamera nk'abadafite ibyiringiro. Abantu batinze ku musozi w'Uwiteka barasenze, murasenze imyaka myinshi ariko nta gisubizo bigera, naho noneho ibihe bigukubita ukamera nk'umugore uri kubise, ukamera nk'umugore uri kunda. Ni ukuvuga ngo ni cyo Uwiteka barimo atubwira ahangaha. Arakomeza rero mu gice cya gatanu ku murongo wa mbere, aravuga ngo ariko wowe Betelehemu Efurata ngo uri mutoya mu bihumbi by'i Buyuda, muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isiraheli akansanga. Imirambagirire ye ni iteka uhereye kera. Ahangaha yari arimo none atangira kubahumuriza, ababwira yuko muri bo hazavukamo umwami ukomeye ari we Kristo. Aha yaratangiye guhishurirwa Kristo, atangira kubabwira yuko nubwo ari ishyanga ryamubabaje, ariko muri bo hazavukamo, muri Betelehemu murwa mutoya Efurata, hazavuka i Buyuda, hazavuka umwami ukomeye uzima ingoma ibihe byose. Ibyo byari ibyiringiro bidakoze isoni, ngo kuko ukuboko umurongo wa munani avuga ngo kuko ngo ukuboko kwawe kuramburirwe kubanzi bawe, ababisha bawe bose bacibwe. Ni ukuvuga ngo ukuboko k'Uwiteka kuramburirwe ku buzima, kuramburirwe kubanzi bawe, abo bakubuza amahoro, abo bakubuza gusinzira, maze ababisha bawe bacibwe bave ku buzima bwa Uwiteka. Imana ishimwe. Twakomeza ku gice cya gatandatu. Igice cya gatandatu cyakomeje gihumuriza, bibabwira ahishurirwa. Bigeze ku gice cya karindwi noneho, ku murongo waho wa munani, haravuga ngo wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru, ngo ningwa nzabyuka, ninicara mu mwijima Uwiteka azambera umucyo. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni ukuvuga ngo ni wa wundi, ni jyewe, ni wowe dutangiye kugarura ibyiringiro, dutangiye noneho kwatura kwiza. Iyo ubonaho imbaraga z'Imana ngo umunsi igihe Yesu yagombaga kugaruka, Yesu nako yagombaga kuza, yagomba kudushyiramo ibyiringiro bidakoze isoni. Aha niho rero nyaturo ikwiriye umwana w'Imana kubwira Satani ati wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru, nubwo ngo ningwa nzabyuka. Mu yandi magambo, ninjya mu ntege nke, nintegwa n'intege nke, nzongera mbyuke, ninicara mu mwijima Uwiteka azambera umucyo. Haleluya. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha ni ibyiringiro bidakoze isoni. Ku murongo wa cumi na gatanu aravuga ngo nzabereka ibitangaza, ubona Uwiteka avuga nzabereka ibitangaza nk'ibyo mu gihe wavaga muri mu gihugu cya Egiputa. Urumva ngo nzabereka ibitangaza nk'ibyo mu gihe mwavaga muri Egiputa, cya gihe twakizwaga, cya gihe twabatizwa mu mwuka wera, cya gihe twabatizwa mu mbaraga z'Imana isumba byose. Ngo umurongo wa cumi na gatandatu bagakomeza bavuga ngo amahanga azabareba akorwe n'isoni, nubwo azaba afite imbaraga nyinshi. Niko bimeze muri ibi bihe bene data, abapagani, abatizera Imana batwishima hejuru n'ubutunzi bwabo, ariko noneho ngo ntacyo bazigera badutwara, kuko dufite Imana ikomeye, dufite umurengezi, dufite iturengera. Abo ngabo nta mana bafite. Ngo cumi n'umunani hakongera hakavuga ngo ni iyihe mana ihwanye nawe ibabarira gukiranirwa, ikirengagiza igicumuro cy'abasigaye b'umwandu wayo? Ni ikibazo. Ntihorana uburakari bwayo iteka, kuko yishimira kugira imbabazi. Iyo ni Imana. Cumi n'icyenda hakavuga ngo izaduhindukirira kutugirira ibambe, izaribatira ibicumuro byacu munsi y'ibirenge byayo, kandi uzarohera umuhengeri w'inyanja ibyaha bya uzarohera umuhengeri umurundo w'inya umuhengeri w'inyanja ibyaha byabo byose. Makumyabiri hakavuga ngo uzakorera Yakobo iby'ukuri, na Aburahamu uzamugirira neza ibyo warahiye basogokuruza uhereye kera mu gihe
bya kera Yesu abaho umugisha mu izina rya Yesu. Amen.